Bwana Jean Marie Minani, ndagusuhuje aho mu Budage aho uherereye, ndibaza ko mumeze neza nta kibazo. Ikaze. Murakoze cyane kumpa ikaze muvandimwe wanjye Aloys Simpunga. Ndagusuhuje cyane cyane kandi ngushimira uyu mwanya umpaye kugira ngo nongere nganire n'abakunzi ba Radio Urumuri, ari abadukurikiye kuri YouTube, ari abatureba muri uyu mwanya ndetse n'abazabasha kutureba mu minsi iri imbere, bose ndabasuhuje kandi nkaboneraho no gusuhuza abanyarwanda bose muri rusange. Ndabifuriza amahoro n'ubumwe, ndabifuriza ibyiza byose bituruka ku Mana ndetse n'ibyiza byose bo bifuza ku bwabo, ndabibifurije rwose aho bari hose, yaba ari abari mu gihugu mo imbere hariya mu gihugu cyacu, yaba ari abari hanze yacyo ku migabane itandukanye, abo bose ndabasuhuje. Ndetse nta nubwo nakibagirwa n'abandi banyafurika, abumva ururimi rw'ikinyarwanda n'abatarwumva nabo rwose ndabasuhuje. Hano rero mu Budage tumeze neza, dufite akazuba kagereranyije n'ubushyuhe bwiza cyane bujya kumera nk'ubw'iwacu mu Rwanda. Mbega ibintu byose ubu ngubu bimeze neza, nta kibazo. N'icyorezo cya Covid kigenda, imezure bagiye bagishyiraho zigenda zigabanuka, ubuzima bugenda bugaruka. Murakoze kandi nizera ko tugira ibiganiro byiza hano. Murakoze. Nta gushidikanya ibiganiro byiza bigiye mu murongo w'ibyo twagiye tugirana, ntabwo ari ubwa mbere nk'uko nabivuze mu kanya ko ugeze kuri Radio Urumuri, uko wagiye uza twagiye twishima tukagira icyo twunguka mu biganiro twagiranye, kuko tukuziho wagiye wigaragaza nk'umuntu ushyira mu gaciro, utabogama, utagira ubukomeretsa. Ibyo rero abanyarwanda turabiwe gushima kuko bigiye mu murongo wa Radio Urumuri. Ntabwo rero dushidikanya ko ibiganiro byacu biri bube byiza. Nkaba ngira ngo nkubwire ko turi buganire ku ngingo ebyiri, ariko inkuru nyamukuru, ingingo nkuru muri zose ni ingingo ijyanye n'umunsi twizihije ejo. Ejo tariki ya 2 Nyakanga, ubundi itwibutsa twizihiza isabukuru y'ubwigenge u Rwanda rwabonye muri 1962. Iyo sabukuru ubundi yagombye kuba ariyo nkuru mu gihugu hose. Bwana Jean Marie Minani, wumva ubwigenge bw'igihugu bukwiye guhabwa gaciro ki? Kumva hari igihugu cyangwa ubutegetsi bushobora kwiha kutubahiriza iyo sabukuru, ni ukuvuga ko icyo kintu baba batagihaye agaciro gakwiye. Wowe nkuzi ubwigenge n'igisobanuro cy'ubwigenge, ibyo ubona bikwiye yuko umutegetsi uwo ari we wese, ufasha umutegetsi uwo ari we wese ashobora kuvuga ati reka da iyo sabukuru ntacyo imbwiye? Wowe bitekerezaho iki? Nibutse kuri n'umunyapolitiki uri muri opposition. Bwana Jean Marie Minani. Murakoze cyane Bwana Aloys. Icyo ntekereza ku munsi w'ubwiyunge, cyane cyane umunsi w'ubwiyunge bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Umunsi w'ubwigenge. Ubwiyunge nibwo bundi bumutwungo. Ubwiyunge rwose nabwo bufite agaciro gakomeye. Ubwiyunge bundi mu mutwe cyane, kubera ko numva nifuza ko abanyarwanda bakiyunga, c'est vrai. Ariko reka tuvuge nk'uko bivuze ku munsi w'ubwigenge. Ubwigenge ku banyarwanda, cyangwa se umunsi w'ubwigenge ku gihugu cyacu, ku bwanjye ntekereza ko ari umunsi ukwiye guhabwa agaciro mu buzima bwacu. Ntekereza ko ari umunsi udakwiye kwitiranwa n'ingoma runaka, ngo biva aha ngaha bijye hariya, nibigera hariya bavuge bati twebwe ibi ngibi ntabwo tubyibonamo.
hari ibyabaye tutemera, hari ibi n'ibi tugiye kubihindura, oya ntabwo dushaka, buriya nta bwiyunge, ni ubwiyunge bwa feke. Abantu bamwe bashobora gukoresha bene izo terime ngo ni feke, ni terime yakwiriye muri iyi minsi ishize cyane, abantu bayikoresha bati ubwiyunge bushobora kuba ari, twabonye 62 ari feke. Ubwiyunge kuki ari bwo uko buri gukomeza kuzamo? Umbabarire, hari akantu mfite nari nateguye gatoya mu gihe wambwiraga ko turi buganire ka presentation, reka nkifashishe kugira ngo ibitekerezo nifuza guha abantu tubisangire babireba. Niba bishoboka ndasharinga screen yanjye, ariko ubanza hari icyo gihe bisaba ko muha uburenganzira mu gihe uraba urumpa rero ndabangira icyo mvuga, ndabamvuga nta probleme. Donc ubwigenge, iryo jambo ubwiyunge kuko ryo rizavara ubwigenge bw'u Rwanda, tugomba kuburebera cyane cyane mu mateka yacu, tukareba u Rwanda mu mateka nk'igihugu, tukareba Afurika mu mateka nk'umugabane. Ese kuki umuntu agomba kwigenga? Ese ubundi mbere byari byagenze bite? Tugiye mu mateka y'u Rwanda, igihugu cy'u Rwanda cyabaye koloni y'Ubudage mu mwaka w'1896. Igihugu cy'Ubudage cyakolonije u Rwanda imyaka 20. Hanyuma kiza kuza gutsindwa intambara ya mbere y'isi yose, u Rwanda rugirwa indagizo y'igihugu cy'Ububirigi. Ububirigi nabwo mu mwaka wa 1962 buza gutanga ubwigenge. Bien sûr abanyarwanda barabuharaniye, ariko mu mwaka wa 1959 kugeza 1962 habaye revolution itaravuzweho rumwe, ariko revolution yahinduye ubutegetsi, igakuraho ubutegetsi bw'ingoma ya cyami, igashyiraho ubutegetsi bwa repubulika. Ubwabyo ibyo ngibyo ni revolution, washaka kutabyemera utashaka kubyemera, ariko au sens du terme revolution ni ukuvuga ko ni ihinduramitegekere kandi ku buryo budasubira inyuma. Donc ubutegetsi bwa cyami bwaragiye buvaho, hazaho ubutegetsi bundi bushyashya, indi regime nshyashya yitwa repubulika, ari nayo u Rwanda ubu ngubu rugenderaho kugeza uyu munsi wa none. Aha rero abanyarwanda benshi, abanyarwanda batandukanye, nako singiye kuvuga ngo benshi cyangwa se bakeya, ntabwo bumvikana kuri aya mateka yabo, kubera ko birumvikana nta nubwo banayumvikanaho. Hari abari bashakaga ingoma ya cyami, kwigumira muri ubwo butegetsi bwari bumeze gutyo, hakaba n'ikindi gice cyashakaga impinduka. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Hanyuma rero ubwo umaze kumpa uburenganzira, reka nifashishe agapresentation gatoya nateguye. Icyo nashakaga guheraho ni ikijyanye nabyise ngo ubwigenge, independence ni iki? Kuki umunsi ubwigenge utizihizwa mu Rwanda? Mbere yuko mvuga kuri independence icyo ari cyo, umuntu yabanza akibaza akavuga ati igihugu ni iki? Igihugu ni iki? Kigizwe n'iki? Ubundi igihugu ubwacyo ni, donc ushatse kudefinisa igihugu, kigizwe n'ibintu bitatu by'ingenzi. Igihugu kigizwe mbere na mbere, kugira ngo uvuge ko igihugu gihari, kigomba kuba gifite ubutaka cyicayeho, ibyo bita mu Gifaransa nyine territoire. Kigomba kuba gifite imbibi runaka zizwi, donc kiri ahantu localisé géographiquement, mbega ushobora kugenda ukavuga uti uhereye kuri latitude runaka igihugu iki n'iki niho ushobora kugisanga. Donc ubutaka, icyo nicyo kintu cya mbere, territoire icyo gihugu cyicayeho. Noneho ikindi kintu cya kabiri gikomeye ni abaturage. Kuko igihugu igihugu gifite ubutaka ariko ntikigira abaturage, ntabwo gishobora kwitwa igihugu. Donc population ni elema ya kabiri y'ingenzi mu bintu bigize igihugu. Noneho indi elema ya gatatu nanone ikomeye, ntabwo ibyo byonyine uko ari bibiri bihagije kugira ngo nyine igihugu kibe cyitwa igihugu. Hagomba nuko icyo gihugu kiba cyigenga, gifite icyo nakita ubutavogerwa cyangwa se souveraineté. Ni ukuvuga ngo iyo souveraineté nayo by definition, donc ubwo bwigenge nza kuza gusobanura difference yabwo na souveraineté, babisobanura berekana systeme y'ubutegetsi iri aho ngaho, kuko icyo gihugu kigomba kuba gifite, niba kirimo abantu bagomba kuba bafite amategeko
abayobora, amategeko abagenga, ayoboye icyo gihugu kugira ngo nyine abantu batabaho mu kaduruvayo cyangwa se bya bindi terime y'ubu bakunda kwita akavuyo. Donc ubutaka ni ikintu cya mbere cy'ingenzi, abaturage, noneho hakabaho na système d'etat, système de gouvernance. Ibyo ni ibintu bitatu bigomba kuba bihari kugira ngo igihugu cyitwe igihugu. Noneho rero igihugu gishobora kubaho ariko kikaba kitigenga, kikaba gifite ikindi gihugu kigikolonije kikireberera. Icyo gihe rero kiba gifite ubutaka, abaturage, ariko mu bihugu byigenga bifite amazina ku isi azwi muri Loni ntabwo kiba cyanditsemo. Icyo gihe rero ntabwo nanone cyitwa igihugu, kuko nk'uko nza kuza kubibereka mu kanya, donc difference hagati ya souveraineté na independance turaza kuza gufata n'ingero nkeya kugira ngo dutandukanye, turebe ese igihugu cyigenga n'igihugu kitigenga bitandukaniye hehe. Donc noneho rero ahangaha nkagera kuri difference wenda cyangwa se itandukanyirizo hagati y'icyo bita ubutavogerwa souveraineté n'ubwigenge. Ubutavogerwa ni iki cyangwa se ubwigenge ni iki? Fete ntabwo ndi bujye muri definition nyinshi kuko ibi ni ibintu by'abantu bizeye ibintu bya droit, donc babyiga muri droit cyangwa se mu yandi ma science sociale. Ngewe nize science exacte, donc ariko ngerageza gusoma ibitabo bitandukanye kugira ngo mbyumve nyine, kubera ko nkuko wabyintroduije nyine nkora na politique. Voilà, hanyuma rero itandukanyirizo hagati y'ubutavogerwa aricyo nise souveraineté n'ubwigenge nuko donc souveraineté akenshi iba ari interne, ni interne, ni ukuvuga haba hari icyo bita politique cyangwa se système de gouvernance, hagomba kuba hari constitution n'andi mategeko ayishingiyeho, hari amabwiriza, hari inzego, uko inzego mbega zose z'ubutegetsi muzizi. Donc ubwo icyo gihe ni naho abantu bavuga système z'ubutegetsi, ni bavuga bati wenda iyi ni monarchie absolue cyangwa se monarchie constitutionnelle, iyi ni repubulika ishingiye, donc hari iyo bita parlementaire, donc ni za système de gouvernance zitandukanye. Izo ntabwo ndi buzigemo nazo kuko ntabwo ariyo topic y'iki kiganiro, ariko donc ibyo byose twabirebera muri bwa butavogerwa bw'imbere mu gihugu. Donc igihugu cy'u Rwanda tuvuge dutaze nk'urugero, igihugu cy'u Rwanda ni igihugu kubera ko gifite souveraineté, gifite constitution, gifite abategetsi bakiyobora, kandi abo bategetsi bakaba ari abenegihugu baho ngaho, atari abandi bantu baturutse hanze baje kuyobora icyo gihugu. Ni ukuvuga noneho igihugu cya Kongo nacyo gifite ubwo butavogerwa bwacyo, igihugu cya Uganda nacyo gutyo, kuko ni ibihugu nyine biri defini. Noneho rero iyo bigeze kuri independance urebye aho itandukanira n'ubu butavogerwa navuze, iyo twavuga ko ari nka souveraineté externe. Donc souveraineté externe, ubutavogerwa bwo hanze, bigaragazwa n'iki cyane cyane? Bigaragazwa nuko ibihugu biri, donc urabona l'organisation mondiale ya ONU cyangwa se ishyirahamwe ry'ibihugu by'umuryango w'abibumbye, ONU niyo ubundi ku isi isa naho yemera independance y'ibihugu byose. Donc wenda ntanze nk'urugero nk'igihugu cya Israeli, urabizi ko kitabagaho, byabaye ngombwa ko muri 48 bagikreye kugira ngo rero leta d'Israël ishingwe. Habayeho na intervention y'ibihugu by'amahanga na intervention ya organisation ya ONU kugira ngo icyo gihugu cyemerwe. N'u Rwanda rero buriya n'ubwigenge bwarwo kugira ngo rujye mu ruhando rw'amahanga, byabaye ngombwa ko nyine Loni yarokonishije donc la non dépendance y'u Rwanda. U Rwanda ruba igihugu cyigenga, ruhabwa n'icyicaro mu bihugu bigize umuryango w'abibumbye. Ibindi bihugu bidafite iyo independance, hari ibyo bashobora kwemerera kuba les observateurs bakaza mu nama y'umuryango w'abibumbye. Ahangaha ngira ngo abantu baze kubitandukanya neza, ariko ntabwo bivuga ko ibyo bihugu biba bifite iyo souveraineté externe cyangwa se iyo independance. Donc ahangaha rero niho hari itandukanirizo hagati ya souveraineté na independance. Donc kimwe ni interne, kireba le système de gouvernance interne, ikindi kikaba ari externe, kikareba la non dépendance cyane cyane mu ruhando rw'amahanga. Hanyuma rero tukaba tuti se
justement ingero twatanga ni izihe tuvuge kugira ngo dutandukanye tuvuge igihugu gifite souveraineté interne ariko kidafite ubwigenge tuvuge nk'abatuye muri Canada wenda bo bashobora kuba bumva iki kiganiro cyangwa se bazadukurikiye cyangwa bashobora no kuza kugira za commentaire bashyiraho muri YouTube bashobora kuza kunyamoza ariko uko information nkura mu bitabo kuko ntatuye muri Canada zimbwira ko Quebec ari un état souverain ariko idafite ubwigenge kubera ko igihugu cya Canada ni confederation ni federation igizwe n'ibihugu bitandukanye muri byo hakaba harimo n'igice cya Quebec. Quebec rero ifite souveraineté ariko nta bwigenge ifite irebererwa na Canada. Hano mu Budage dufite système de fédéralisme naho no kuvuga Ubudage bugizwe n'intara 16 ariko babyita ibihugu. Ibyo bihugu biba bifite souveraineté interne biba bifite amategeko yabyo biba bifite système de gouvernance yabyo bagira aho bita ba ministre président donc ministre président aba ari umuntu uyobora icyo gihugu nk'icyo ndimo ni bakita Niedersachsen Lower Saxony mu Cyongereza donc icyo gihugu mbamo kibe gifite président gifite na parlement gifite n'abaministre bacyo bandi ariko umuntu ugihagarariye ari we bita ministre président aba ari we président w'icyo gihugu abasiyeja mu nteko y'abandi ba president abaministre président hejuru ku rwego rw'Ubudage ariko iki gihugu ntuyemo iyi eta ntuyemo nta independence ifite souveraineté y'amategeko y'uburyo bwa organisation interne ariko ntabwo irebererwa ku rwego rwa Loni ku rwego rw'uruhando mpuzamahanga igihugu ntuyemo kirebererwa n'igihugu gikuru aricyo gihugu cy'Ubudage ariko dufashe nk'urugero rw'Ubufaransa Ubufaransa ni état souverain et indépendant en même temps nukuvuga ko nta confédération ihari ni igihugu kimwe ni c'était un état unitaire imwe ibumbiye hamwe kimwe n'igihugu cy'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda nacyo ntabwo ari confédération ni igihugu kimwe c'est un état souverain et indépendant no kuvuga ko nta kindi gihugu gishobora gufatira ibyemezo u Rwanda voilà hanyuma rero tukagera ku kintu twakibaza tukavuga tutari ko se ikibazo cy'ubwigenge mu rwego rwa Afurika kuko abantu benshi bakunze kuvuga ati Afurika yego yahawe ubwigenge ariko ntabwo yigenga bo independence y'ibihugu ku rwego rwa Afurika bien sûr yaratanzwe ibihugu byinshi birigenga ibihugu byinshi bifite organisation interne abategetsi babyo babiyobora n'abanyafurika bakomoka aho ngaho ndetse binishyiriraho n'amategeko aho ngaho rero twavuga tuti independence y'ibihugu bya Afurika irahari ariko wenda teorikoma kubera ko hari ibintu tuza kuza ku wenda aka kantu nacometsemo kitwa neocolonialisme aka kantu ka neocolonialisme reka turebe justement okay aka kantu ka neocolonialisme nacometsemo gatuma donc ni concept ni indi notion yaje nyuma ya colonisation bavuga ko ivuga ko ibihugu kandi nako bimeze ibihugu byari bikolonije Afurika ndetse n'ibindi bitari bikolonije bya superpuissance mondiale zigaruka muri Afurika ariko zigaca inyuma muri ya système interne ya système de gouvernance interne nize kubabwira donc iyi ngiyi système de gouvernance interne niyo banyuramo kubera inyungu zabo za politike inyungu zabo intérêts zijyanye n'ubukungu amabuye y'agaciro murabizi ko Afurika ifite amabuye y'agaciro menshi donc icyo rero kikumvikana ko ibihugu bya Afurika kubera amabuye y'agaciro bifite za donc matière première ziri muri Afurika ibi bihugu bindi bikomeye byinjirira muri ya système de gouvernance y'ibihugu bya Afurika bigashaka kugira ngo donc kubera inyungu za géopolitique baba bafitemo kubera izo nyungu économique bagashuka abategetsi bacu banyuze ariko muri système de gouvernance interne ntabwo ya système de gouvernance externe navuze no kuvuga independance au niveau ya Loni
ikomeza iri aho ngaho igaragara ivuga ati igihugu cya Kongo kirigenga, igihugu cya Centrafrique kirigenga, ariko mu by'ukuri wareba ugasanga ba bazungu baraza, donc nicyo bise neocolonialisme, ni nka colonisation mu bundi buryo bushyashya yaje muri Afurika kugira ngo nyine izo nyungu z'abampatsibihugu zikomeze ziboneke. Icyo nicyo navuga hano ku bijyanye na Afurika. Donc la souveraineté interne yindi navuze ni bafoué, donc ntabwo iri respecté, nubwo bwose apparemment ubona ko Afurika iyoborwa na beneyo b'Abanyafurika. Hanyuma tukagera kuri ka yacu y'u Rwanda, tukibaza tuti se ku gihugu cyacu nk'u Rwanda byo bimeze gute, byifashe gute? Ubundi u Rwanda uko rubimeze ubu ngubu ruyobowe n'abenegihugu barwo, ni ukuvuga ngo dufite icyo bita self governance. Self governance ruhago igihugu kiyobowe na bene cyo n'abavukagihugu. Ariko se ni kuki, icyo ni nacyo kibazo wambajije nyine tugitangira muvandimwe Aloyizi, ni kuki umunsi w'ubwigenge utizihizwa kandi teorikoma twebwe Abanyarwanda igihugu cyacu kiyobowe n'abenegihugu twarabonye independence twarayibonye nk'uko nabisobanuye, turemewe mu ruhando rwa Loni, turemewe mu bindi bihugu bya Afurika, mu bihugu duturanye. Ntabwo umuperezida wacu umuperezida uyobora igihugu arahari ajya mu ruhando rw'abandi baperezida. Igihugu gifite constitution, gifite inzego zikiyobora. Icyo nibaza kandi buri wese ashobora kwibaza, yakibaza ati se iyi independence kuki itizihizwa kandi deja igihugu kiri independent, kitakiyobowe n'abanyamahanga, kitakiri kuri ya système d'otiteri. Donc iki ni ikintu abantu bashobora kwibaza, ariko igisubizo kimwe abantu bashobora kureba cyane cyane ni kijyanye n'amateka atavugwa kimwe ku mpande zitandukanye. Hari abantu bumva ko umunsi w'ubwigenge ari uwabo. Ahangaha rwose ntabwo twabica ku ruhande. Turazi ko abahutu bavuga donc cyangwa se bamwe bemera ko bakabibera na fiyeri ko uwo munsi ari uwabo, ariko ngewe siko mbyemera. Nge ndi umuhutu nanjye, ariko ngewe simbibona gutyo, donc ntabwo mbibona kimwe n'abo babibona gutyo. Donc numva ko umunsi w'ubwigenge ari umunsi w'Abanyarwanda bose, kubera ko nk'uko nabisobanuye hariya hejuru, igihugu cy'u Rwanda c'est un état souverain et indépendant, kandi igihugu kigizwe n'iki? Kigizwe na territoire national, kikagirwa n'abaturage population, kikagirwa na système de gouvernance iri aho ngaho mu gihugu. Donc ibyo bintu uko ari bitatu, critère uko ari eshatu, u Rwanda zo kuba igihugu kiri independant, u Rwanda rurazujuje. Donc abumva rero umunsi runaka w'ubwigenge ari uw'abahutu, ngiye ndumva ari ukwibeshya cyane. Ni ibintu byo bikwiye no kurwanywa. Ntabwo ari umunsi w'abahutu, ntabwo ari umunsi w'abahutu rwose, byumvikane neza. Abandi bakumva ngo byakozwe bamwe badahari, cyane cyane abo mu bwoko bw'Abatutsi, ntabwo mvuze bose, abari barahunze baragiye hanze bumva ko nabo kubera ko ubwigenge bwabonetse juste muri ya climat ya revolution ya 59 itaravuzweho rumwe, kubera ko byensure yahinduye ibintu igakuraho bimwe ikazana ibindi. Nuko byagenze, uko amateka yameze uko ariko kose tugomba kuyakira uko ameze. Ni umuti Abanyarwanda bagomba kunywa, waba usharira waba se udasharira, ngiye nuko nguko mbyumva. Donc à mon avis rero umunsi w'ubwigenge w'u Rwanda ntabwo ukwiye kwitirirwa abahutu. Abahutu ntibanakwiye nabo kumva ko ari umunsi wabo wonyine, cyangwa se n'Abatutsi bumve ko ari umunsi utabareba. Donc iki kintu gikwiye gucika vraiment, abantu bakiyumva muri ya munsi w'ubwigenge, kuko igihugu cyacu kirigenga, ntabwo kikigengwa n'abazungu, ntabwo kikiri titeri y'Ububirigi, ntabwo kikiri koloni y'Abadage. Gifite icyicaro gihoraho, gifite icyicaro nk'ibindi bihugu muri Loni, kikaba gifite constitution yacyo, kikaba gifite abategetsi bakiyobora b'Abanyarwanda. Donc ahangaha kwa uri ukwibeshya kutizihiza umunsi w'ubwigenge bw'igihugu cyacu. Hanyuma akantu gato yansorezaho ni ku bantu bakunze cyane cyane kuvuga ibijyanye na donc bati igihugu kubera ko ntafite independence individuelle cyangwa se icyo abantu bakita liberté, ubwo ngubwo igihugu ntabwo kigenga. Ibyo ngibyo ntabwo nabuza ababivuga kubivuga. Bien sûr nkatwe turi hano hanze b'impunzi tudafite uburenganzira bw'igihugu cyacu, hariho bamwe bashobora kumva ko justement ubwo bwigenge ari ibintu bireba abandi,
ko twebwe bitatureba kubera ko deja turi inyuma y'igihugu. Nabyo numva atari byo, kubera ko ibi bya liberté na ntuza na independance individuelle n'izindi notion zindi, icyo gihe umuntu aba ari yirebye, ariko iki kibazo twavuze cya independance ni ikibazo kireba igihugu, ni ikibazo kirenze imbibi za famiye, ni ikibazo kirenze imbibi za buri individu. So ni iki ngiki rero naba mbivuzeho muvandimwe Aloyizi, ubundi nkaba narekera aha ngaha gusharinga screen yanjye, tukaba twabiganiraho n'abandi bavandimwe abifuza kugira komantere babigiraho, rwose bahawe karibu, abifuza kubyumva ukundi. Birashoboka ko donc naga presentation gato nateguye, ntabwo nagiye en detail kuko hari ziriya notion ni nyinshi cyane, abantu bashobora kuzaprofondisa, ariko voilà, nagira ngo tubone du moins grosso modo ikintu dushobora kudiscuta duhereyeho. Urakoze Jean Marie Minani, uravuze ko ari gato ariko karuzuye. Kuba gato ntikabuza kuba kuzuye. Ubu ngubu dufite uburyo udusobanuriyemo igisobanuro cy'ubwigenge. Nkurikije ibyo dusobanuriye, jyewe nemeranyeho nawe rwose, kuko nanjye mfite uburenganzira bwo gutanga icyo ntekereza. Ni umuntu kandi mfite ubwonko n'umutima. Rwose uburyo ubisobanuriye nanjye niko mbyumva, ariko hari bagenzi bacu batabyumva kimwe. Ngira ngo wakurikiye imbuga nkoranyambaga zarashyushye cyane guhera ejo, YouTube irashyuha, amavideo aruzuye ku mbuga nkoranyambaga, benshi bavuga bati reka da, bati u Rwanda ntabwo rwigenze, abandi bavuga bati reka da, bati ubwigenge ni ubwa bamwe. Tekereza noneho ugereranye izo mvugo n'igisobanuro umaze gutanga, kandi kitari igisobanuro cyawe, ntabwo ari ibyawe, ni ibisobanuro mpuzamahanga, ni ibisobanuro universel. Noneho rero ugasanga bamwe baravuga bati reka da, bati babikomojeho uti ubwigenge bwabuhawe abahutu, twebwe twari twaragiye Uganda, twaragiye muri Congo, twaragiye i Burundi, ubu bwigenge ntabwo ari ubwacu. Ubwo se jyewe mfite ikibazo nibaza, cyangwa se nabaza abo bantu. Ni ukuvuga ko Aloyizi Simpunga umaze imyaka 20 n'ingahe hanze, ni ukuvuga ko u Rwanda kuri jye rwahagaritse kwigenga, rwahagaritse kubaho. Oya, n'ubuswa, ntabwo u Rwanda rwahagaritse kugenda, ruracyahari. Ibyo tuzasanga bagezeho ku bwanjye numva twazahera aho ngaho tugakomeza. U Rwanda rujya mu ruhando rw'ibindi bihugu, ruhabwa intebe, rukajya mu muryango w'abibumbye, rugahabwa intebe, idarapo ryarwo nubwo ryahinduwe rirazamurwa. U Rwanda ni igihugu cyigenze guhera tariki ya mbere Nyakanga 1962. Nta kizabihindura, nta kizabisubiza inyuma. Ntabwo ubwigenge bwahawe abahutu, ntibwahawe abatutsi, ntibwahawe abari mu gihugu, ntibwimwe abari hanze. U Rwanda bose, abo bose wavuze ko ni igihugu gifite imbibi, gifite teritwari, gifite abaturage na system n'abenegihugu. Hano Aloyizi Simpunga hondi, nubwo ndi impunzi, ndi umwenegihugu, urumwe n'igihugu, nubwo ntari mu mbibi zacyo, ndatuyemo washize igihe runaka, ariko ejo nzagisubiramo. Kandi n'aha ngaha ndi umwenegihugu. Ntabwo tekereza Rusesabagina bavuze bati reka da, bati nubwo ufite ubwene bw'igihugu bw'Ububirigi, nubwo ati turagucira urubanza, uri umwenegihugu, uri umunyarwanda. Ntabwo rero ubunyarwanda burangira kubera ko umuntu yambutse umupaka. Hoya. Uvuze ikintu cy'idarapo, ntaguciye mu ijambo. Uvuze ikintu cy'idarapo binyibutsa akantu, ni kugira ngo ataza kuducika. Idarapo
kuba ryahinduka cyangwa ritahinduka, ku bwanjye ndakubwira igitekerezo cyane ko mbitekereza. Haguma igihugu, haguma abaturage, kuko igihugu cy'u Rwanda kizahoraho. Idarapo ni amabara, idarapo ni amabara abantu bumvikanaho bakavuga bati okay, kubera igihugu twebwe nk'abaturage, wenda tuvuge nk'iri darapo ririho, wenda abana ubu ngubu bavuka mu myaka 20 bazarihindura, bashobora no kurihindura kuko bati ibi bintu ntabwo bikibereye u Rwanda, twe turabona kiriya kintu cy'izuba ahubwo twashyiramo ibintu bya tekinoloji sibyo, bakashyiramo device za tekinoloji kugira ngo, kuko nibyo bintu bijyanye n'igihe bagezemo. Ngewe wamona birabanda by'amadarapo two kubijyamo cyane ngo kuko abantu usanga bavuga idarapo rya kera, ese n'udutsinda niduhindura ubutegetsi tuzagarura irya kera. Ibyo ni ibintu by'amabara abantu ntibakabijyemo cyane, ni za speculation, kuko ya system nakubwiraga, amategeko, constitution zirahinduka. Igihugu ni dynamique, igihugu ntabwo gihora ahantu hamwe, igihugu ni dynamique, ntabwo ari statique, donc ni ikintu cyevuriwa, ku buryo rero na system y'ubutegetsi nayo tuzashobora kuzayihindura tukazana indi system iberanye n'igihe tuzaba tugezemo. N'abazukuru bacu bashobora kuzanaho kuza bakongeraho ibyabo bagahindura bitewe n'ibibazo bazaba bafite icyo gihe. Amonavi rero abantu ntibagapfa ibintu by'amadarapo, abantu ntibagapfa ibintu by'amabara, kuko ibyo bintu by'amabara vraiment amonavi bivuga, nicyo ni igitekerezo cyanjye, ntabwo bikwiye guteranya abantu. Ariko ikintu cyitwa ubwigenge bw'igihugu cy'u Rwanda, kuko n'ubwigenge bw'igihugu, ya teritwari twavuze, ba baturage twavuze, ya system twavuze, icyo gihugu cyarigenze. Ntabwo ari abakongomani bakiyobora, ntabwo ari ababiligi bakiyobora, si abafaransa, si abanyamerika, si iki. Kiyoborwa n'umugabo witwa Paul Kagame w'umunyarwanda, kikaba gifite inzego ziyoborwa n'abanyarwanda, kiba gifite igisirikare cy'abanyarwanda, kiba gifite constitution n'amategeko agenga abanyarwanda. Donc icyo gihugu kirigenga, uko wabishaka, uko washaka kubihinduka, ariko kose kirigenga. Iby'amadarapo nge numva amonavi, hari umuntu wigeze kuvuga ku ngoma y'ubwami, sinzi ikintu ngo Karinga yari yahiriye ku ntuza ku rucunshu, umugabo umwe ngo aravuga ngo haguma umwami, ngo Karinga ni igiti, ingoma zirabazwa. Afo amonavi nanjye numva ibyo by'amadarapo atari byo bintu abantu bakwiye gupfa, kubera ko abaturage ahubwo nicyo kibazo. Abaturage baramutse b'abanyarwanda bashize muri kiriya gihugu cyitwa u Rwanda, u Rwanda ntirwazongera kubaho. Icyo gihe abarundi bashobora kuza bakarwifatira bakarwomeka ku Burundi, igihe nta munyarwanda n'umwe waba ukiri kuri iyi si. Ariko nizera ko icyo gihe tutazakigeraho. Donc ikintu cy'amadarapo rero nacyo nagira ngo cyo kuducika, mbabarire kuguca mu ijambo, nako nagira ngo nkongereho kandi dusangire ijambo. Urakoze cyane. Ngewe nanabyagura, bavuga ko idarapo rijya mu byo abantu bumvikanaho, ni kimwe na systeme z'ubutegetsi n'imiyoborere. Ibyo ni ibintu abenegihugu mu bwisanzure bwabo, mu bwigenge bwabo, batabitegetswe n'amahanga, bo bumvikanaho. Tuza kuganira mu kanya, hari ingingo iza kuvuga ku batavuga rumwe n'ubutegetsi bari mu Rwanda, ba Darufa Umurinzi na PS Imberakuri, aho basabye u Rwanda, beretse u Rwanda inzira yanyurwamo y'ibikorwa byakorwa kugira ngo ubutegetsi buzibonwemo n'abanyarwanda bose. Urumva ni ubwumvikane bw'abenegihugu bari mu gihugu, bavuga bati imiyoborere izagende gutya. Ntabwo rero wagira aho ubihuriza n'ubwigenge, kuko ubwigenge ni mpuzamahanga, bufatwa mu rwego mpuzamahanga, nk'uko wabisobanuye, igisobanuro universel, kandi kuko ngewe mbigereranya, ngende umukristo, reka tujye twemera abo turibo, twemera abo turibo. Ndi umukristo. Abantu b'abakristo bose, idini baba barimo bose, bemera yuko Imana yaremye umuntu, ikamushyira ku isi, ikamuha ubwigenge bwo guhitamo icyiza n'ikibi. Hano
si mu ngaro y'isi mfite ubwigenge bwo kurara ntariye, bwo kwiyicisha inzara ikageza nubwo ari ibintu bibi, Jason ushobora kubikora kubera impamvu ubwigenge. Kimwe nuko ushobora guhitamo kurya ibiryo binyuze umubiri wanjye kugira ngo umubiri ugubwe neza, nzashobore kugaruka hano kuri radiyo mfite imbaraga. Umuntu afite, Imana yamuhaye ubushobozi bwo guhitamo ikibi cyangwa icyiza. Ubwigenge rero nabwo igihugu gihawe, ni ukuvuga ngo amahanga, twebwe uruhando rw'amahanga tuguhaye abantu bari muri iki gihugu gifite izi mbibi, bari muri izi mbibi bitwa batya, bafite ubwigenge bwo guhitamo mu gihugu, ubwigenge bwo guhitamo ibyiza n'ibibi bibabereye. Icyo gihe rero nk'ibyo navugaga, bariya batavuga rumwe n'ubutegetsi babwira abari ku butegetsi, mureke turebe uburyo twakora ibintu neza kurushaho, ibyo ntacyo bireba. Navuga ko amahanga adashobora kubizamo kuko n'iby'abenegihugu. Amahanga batari yazamo ntacyo ashobora gutegekaho abanyarwanda ngo nimuhitemo iki, nimuhitemo kiriya. Iyi niyo amahanga bikoze, ntabwo abanyarwanda tuba tugomba kubyemera. Twahawe ubwigenge mu ruhando rw'amahanga, icyo ni ikintu kitazasibangana. Reka tugaruke ku butegetsi buriho mu Rwanda. Bwana Jean Marie Minani ntabwo ari ubutegetsi bwa FPR gusa. Tuzi yuko u Rwanda kuva ruhawe ubwigenge, hari abantu nyine ba Intare n'abandi bari abatutsi bahunze bavuga bati twebwe turabyanze. Abari mu gihugu nabo bati ubwigenge ni ubwacu, ni ubw'abahutu, ni ubwa MDR parme hutu, barabwiyitirira. Tariki ya mbere Nyakanga bayikoraga umunsi mukuru w'igitangaza, ariko ibyo biheruka mbere ya 73 kuko nyuma ya 73 byarahindutse. Bitari uko bumvaga cyane ko abanyarwanda bose iyo independence bareba. Ntabwo ndakubwiye, ntabwo bumvaga ko abo bari muri Uganda, bari mu Burayi, ubwo bwigenge bubareba. Iyo baza kubyumva baba barakoze ibishoboka byose kugira ngo nabo wenda bajye baganira nabo, babwire bati ubwigenge namwe ni ubwanyu, cyangwa babaganize. Ariko icyo kintu narakibonye. Icyo nagira ngo nkunganireho nabivugaho, tugereranyije n'igihugu cy'u Burundi duturanye kandi twaboneye n'ubwigenge hamwe, ntabwo amateka y'u Burundi nyazi cyane kubera ko yego ni igihugu cy'abaturanyi, ariko nziho makeya. Ubwigenge bw'u Burundi buboneka ndakeka atari abahutu bayoboraga, ni abatutsi bayoboraga, abaganwa. Hanyuma hazaho ubutegetsi bwa Micombero, ndumva n'umuntu wabuharaniye Ruhi Rwagasore, ari umuntu ufite wubahwa mu gihugu cy'u Burundi, ufite n'umunsi wihariye wo kumwibuka. Ubutegetsi buriho mu Burundi uyu munsi wa none, tuvuze muri bya by'amoko, ni ubutegetsi donc pouvoir politique ifitwe n'abahutu. Pouvoir militaire ni bombi barayifite, barasharinga, ariko pouvoir politique umuperezida n'umuhutu, premier ministre n'umuhutu, donc n'inzego nyinshi zirimo abahutu, tubivuge gutyo kandi nako binameze. Ariko umunsi w'ubwigenge nubwo waharaniwe nabo navuga n'abatutsi, ariko urizihizwa. Nta ngoma n'imwe yo mu Burundi itarigize yizihiza uriya munsi ngo ivuge ngo nuko ngo ubwo bwigenge bwaharaniwe n'abatutsi, ngo twebwe turi abahutu
ngo ntabwo tuharanira, ntabwo tuwizihiza. ahubwo ubwo ni urugero hari rumwe. Rwagasore w'umututsi w'umuganwa, Eh, n'ubu ubutegetsi bw'abahutu entre Antiregium, yes. bavuga ko buri mu maboko y'abahutu, bamwizihiza nk'intwari y'igihugu umwizihiza nk'intwari y'igihugu. Icyo ni kimwe. Noneho ukareba ukavuga uti mu Rwanda nk'uko nabisobanuye ni ukwibeshya cyane. Jisoma abantu bari bari ku ibere ry'ingoma ya cyami, ntabwo ntubasabe byinshi. Rimwe na rimwe ndanabumva ku ruhande rumwe babakuye amata mu kanwa, ingoma ya cyami iragenda yabo bari bagize, hanyuma bizira hamwe n'iyo nkubiri ndetse duhabwa n'ubwigenge. Aho ngaho bagize ako kantu ka frustration wabumva, ariko nyuma y'iyo frustration aho ibintu byahindukiye gatoya mu rogoye gato, tuvuge kuri abo ngabo b'ingoma ya cyami bari bibumbiye kuri ishyaka rya unare. Iyo baza kuba bumva igisobanuro cy'ubwigenge, bari kubitandukanya n'inkubiri barimo guhatana y'imiyoborere y'igihugu. Imiyoborere y'igihugu ntaho ihuriye n'ubwigenge bw'igihugu. Bo rero baravuze bati twebwe mureke tubanze tubone ubwigenge, noneho ibyo by'imiyoborere y'igihugu tuzabitekerezaho nyuma, kugira ngo bazafate mu biganza b'abahutu bari basanzwe barakandamije, nta mutemwe uhari, nta muntu wo kubakoma mu nkokora. Bashaka kugira ngo ubutegetsi buzagume mu maboko yabo nk'uko bwahoze, bakoresheje ubwo bwigenge bwigizayo abatangabuhamya, abatemwe bo kubakoma mu nkokora. Urumva ko bagoretse igisobanuro cy'ubwigenge, bashatse gukoresha ubwigenge nk'igikoresho cy'ubutegetsi. Urumva rero ko bitandukanye rwose n'igisobanuro. Aho nshaka kugira ngo mbumve, kubera ko byombi byaziye mu mujyo umwe, mu nkubiri imwe, byaziye mu donc revolution yarabaye, ariko iba revolution ihindura ubutegetsi, systeme y'ubutegetsi, kuko nk'i Burundi ntabwo ariko byahise bigenda. I Burundi byagenze buhoro, hanyuma biza guhinduka nyuma, baza kujya muri systeme republique nyuma, ariko umwami yarakomeje n'ibiki bamaze kubona ntuza independence. Ariko naho urabizi ko kugira ngo abahutu nabo bakoze intoki ku butegetsi, byasabye ko bajya mu kibira, byasabye ko bajya mu ishyamba. Iyo ni FDD, CNDD, FDD. Aba ngaba bategeka uyu munsi wa none i Burundi, nabo byabasabye kujya mu ishyamba kugira ngo babashe kugira gute, guhabwa ijambo mu gihugu cyabo. None ubwo ngo rero wenda ubwo iyo biza kuza kuba mu Rwanda, bakayibanda iyo batahaba bambonye umutwa na ziriya mpirimbanyi zose za repubulika na demokarasi zo muri iriya myaka, no mu Rwanda niko byari kugenda. Ni ukuvuga ngo byari kuzagera muri za 90 na kangahe wenda, cyangwa se muri za 80 na kangahe hakiyobora wenda ubutegetsi bwa cyami, cyangwa se hakiyobora ubwoko bumwe. Noneho bikaba ngombwa ko abandi bajya nabo mu ishyamba. Ubwo ibitero by'inyenzi nta byari kubaho, n'ibindi n'inkotanyi ubwo ntabwo zari kubaho, ahubwo hari kubaho ikindi kintu, FDD, CNDD y'abanyarwanda. Dufashe kuri iyo modo, dufashe iyo modeli y'i Burundi. Ariko siko byagenze, byataninze ukundi, ku buryo ibyo mu Rwanda byo twabonye ubwigenge, ariko tunahindura système de gouvernance. Hari akantu wenda nibagiye, cyangwa se nta bitabo bibaye ngombwa ko njya en profondeur mu byo nasobanuraga hariya. Ufite souveraineté, muri biriya bya souveraineté navugaga, hari sorte nk'eshatu cyangwa inyahari za souveraineté. Hari icyo bita souveraineté royale, umwami niwe nyiri ibintu byose, aba ari hejuru hariya muri za système monarchique cyane cyane. N'ubwo abaturage nta kintu bavuze, umwami niwe ufite ikintu, niwe ufite icyo avuze hariya hejuru. Hakaza icyo bita souveraineté populaire. Souveraineté populaire ni nk'izi za repubulika, inka ziriya za repubulike populaire z'Abashinwa, voilà. Ariko nk'iy'Abafaransa nayo ifite ukundi kuntu,
bayita souveraineté nationale. Souveraineté nationale ikintu cyitwa nation ni indi concept ifata ku bintu cyane cyane ni concept iri abstrait aho haba hajemo notion ubutavogerwa watubwiye yego ni uko abenegihugu abanyagihugu bavuga bati twebwe sisitemu yacu ya guverinanse igendere kuri izi prinsipe igendere kuri aya mahame. Ibyo rwose uko bivuze hari sisitemu zitandukanye rero abantu ku isi navuga ko hafi buri gihugu kigira ubudasa. Ibyo ni byo abenegihugu bumvikanaho bibabereye. Ibyo rero bitandukanye n'ubwigenge rwose. Icyo uvuze cyiza numvise rwose gishyashya ni uko twebwe twagiye duha ubwigenge igisobanuro dukurikije amarangamutima. Amarangamutima dutewe n'ibyo mu gihugu interne kandi bidahuye. Abo b'ubwami bari bafite ipfunwe y'uko ubwigenge bubaye bakoherezwa hanze kubera ibibazo interne mu gihugu. Babyempita babishyira kuri feti y'uko u Rwanda rubonye ubwigenge, kuko bavugaga bati iyo ubwigenge buza mbere noneho abazungu bakagenda twari gukomeza gukanamiza bariya bantu nk'uko twabikoze kera. Noneho kubera iryo pfunwe batwaye kubera ayo marangamutima ubwigenge bakabuca amazi ntibabuha agaciro. Turebe noneho n'amarangamutima y'abandi bari mu gihugu. Abandi bari mu gihugu bo sinzi arabana n'abajya bakoresha ijambo igihe ndakunze gukoresha ntemera bavuga ngo basinze ubwigenge. Abari mu gihugu nabo bumvise ko ubwigenge ni ubwacu ndetse bakegezayo abandi. Nabo kubera amarangamutima yabo ntabwo bumvise neza igisobanuro cy'ubwigenge. Iyo baza kubwumva nk'uko busobanurwa ku buryo universel, baba barumvise ko babusangiye n'abandi ndetse bikoroshya n'ubwumvikane muri souveraineté interne mu miyoborere n'ubufatanye bw'igihugu. Ibyo rero ntibyabayeho. Imyumvire yabo y'ubwigenge ibindi ari byakuruye ibibazo. Kubwo Habyarimana aje atereka ati umunsi w'ubwigenge ntacyo uvuze. Justement urabona niho ubwigenge burya bwatereye agaciro muri 1973 kuko itariki ya 5 y'ukwa Nyakanga itanafite n'ikivuze nta kivuze. Ubundi umuntu yafashe ubutegetsi, yakoze coup d'etat, afata ubutegetsi, araza areba. Iyo tariki ubundi ntabwo ari itariki nationale nyinshi cyane. Igihugu gihindura ubutegetsi inshuro nyinshi. Ariko igihugu kugira ngo kibe kigenga ni ibintu bikomeye, ntabwo ari ibintu byo gutesha agaciro gutya. Donc ubwigenge burya rero nge nta nubwo mbona ko ari ubw'abahutu, kuko abo bahutu nibo babutesha agaciro. Ubwigenge ntabwo buhuriye n'abahutu. Nahise Habyarimana, kireka niba Habyarimana yari umututsi, sinzi abo nigeze bumva bavuga ngo ningo yari runari, simbizi. Ntabwo mbizi, ariko donc ubwigenge bwateshejwe agaciro kiriya gihe muri 1973 aho ubutegetsi bwa Repubulika ya Kabiri bwibagiwe icyo gisobanuro cy'ubwigenge kugira ngo binigishwe n'ibintu byigishwa bikajya muri education civique y'abanyeshuri, bakumvishwa ko uwo munsi ari umunsi w'indashyikirwa. Hari ijambo mu Rwanda bajya bakunda gukoresha ngo indashyikirwa. Donc umunsi w'indashyikirwa, umunsi usumba iyindi mu gihugu. Donc ubwigenge bugira na prix, bugira igihe icyo nakita ikiguzi, amaraso. Ubwigenge tuvuge nk'icyo nk'urwo rugero naguhaga rwa Etat d'Israël, abayahudi bamaze imyaka magana n'amagana batagira igihugu.
batagira igihugu kandi bafite nta muturage kuri iyi si udafite aho avuka ntihazagire uzakubeshya ngo donc abanyepalestina ngo abarabu n'iki bo baba bafite ibibazo byabo bya muri Israel n'abapalestiniye sinshaka kubyinjiramo hano ariko nge nemera ko kuri iyi si ya Nyagasani buri muturage buri bwoko buri gurupe runaka ifite ahantu ikomoka ku butaka bwa ba sogokuru buri wese afite ahantu akomoka ubutaka sogokuru wawe yahinze simpunga urabuzi ubutaka sogokuru wanjye yahinze ndabuzi ubutaka papa ahambyemo ndabuzi iyo niyo gakondo yanjye icyo nicyo gihugu cyanjye icyo nicyo cyitwa igihugu nuko buri muturage wo kuri iyi si agira ahantu akomoka icyo ikintu ngira ngo cyumvikane ubwo butaka bw'abasokuruza bacu ubwo butaka bwa ba papa ubwo butaka bahinze ubwo butaka twakiniyemo umupira tukiri batoya ubwo butaka nibwo bwitwa igihugu cyacu ni nayo mpamvu kugiharanira bizakomeza kubaho ni nayo mpamvu donc ku munsi nk'uyu nguyu ubundi turimo no kuvuga kuri ibyo bwigenge twagomye no gutanga message turaza kugaruka kuri iyo roadmap cyangwa se feuille de route nabonye Madame Victoire Ingabire na Maître Bernard Ntaganda basohora ni byiza cyane ni ikintu cyo gushima bien sûr kuko baributsa bakavuga batari ko mwibuka ko ibibazo byacu hano ari twebwe bireba la gestion interne ibibazo by'u Rwanda biratureba twese abanyarwanda twese dusangiye iki gihugu dusangiye territoire yitwa u Rwanda turi igice cy'igihugu turi donc abaturage igihugu kidafite abaturage nk'uko nabisobanura hariya hejuru ntabwo kiba ari igihugu donc natwe rero turi parti y'icyo gihugu nous faisons partie de cette nation de cet état qui s'appelle le Rwanda yitwa u Rwanda none mureke natwe tugire uburenganzira mu gihugu cyacu mureke dusangire ibyiza by'igihugu cyacu ufite ndakeka niyo message kandi nanjye niyo message nuva dukwiye guha abantu bari ku butegetsi uyu munsi wa none tunabibutsa tuti umunsi w'ubwigenge urabareba mwaba mwari muhari abasokuruza banyu babaga batari bahari ibyo nta kintu bivuze kuko u Rwanda rurigenga yaba rutigenga Kagame ntabwo yajya gufata ijambo muri Nations Unies ubu icyo gihe noneho ububirigi bwakolonizaga u Rwanda rwaba rukwiye kuba aribwo rukireberera u Rwanda cyangwa se u Rwanda rukaba rurebererwa n'Ubwongereza cyangwa se na Amerika bazatubwira ikindi gihugu niyo batemera ubwigenge bw'u Rwanda bazatubwira igihugu kireberera u Rwanda bazatubwira igihugu gihagarariye u Rwanda muri Nations Unies bazatubwira igihugu constitution abanyarwanda bagenderaho niba atari y'abanyarwanda ya système de gouvernance navugaga bazatubishyira ibyo bazabidusobanurira donc niba batemera ubwigenge se bemera iki simbizi aho ngaho ni ibintu byo birumvikanye rwose ndibaza yuko icyo gisobanuro cy'ubwigenge ubundi kitari gikwiye gutuma hari abantu reba kandi impamvu bwari bukwiye guhabwa agaciro reba nk'ibihugu bimwe na bimwe ukuntu byageze ku bwigenge bibugoye wari uvuze Israel bibagoye cyane Zimbabwe reba Zimbabwe bamenye amaraso menshi amaraso y'abazimbabwe yamenetse kugira ngo bagere ku bwigenge none babona abanyazimbabwe babukinisha cyangwa babwikira abana bariya bene gihugu baza agaciro kabo babonye ubwigenge ku buryo bworoshye barabudushyikirije ku buryo ngira ngo hari agaciro kabwo bamwe na bamwe tutakamenya ikintu ngira ngo turangirizeho kuri iyo ngingo kandi nawe bakomojeho ni ababisanisha n'ibintu bya neokolonialisme ibintu bati reka da bati nta bwigenge dufite abantu ubukungu bwacu ntabwo bwigenga batuvugiramo kubera ibibazo wenda bya geopolitike nk'uko wabivuze neza wabisobanuye neza ariko ibyo bintu ndagira ngo tubivugeho gatoya dusoza kuri iyi ngingo ikintu ugiye gushingira cyangwa gusanisha neokolonialisme ni ukuvuga za influence hagati y'ibihugu kubera impamvu zitandukanye ubukungu
kubera ibi n'ibi na culture n'iki. Ugiye rero kubihuza wasanga nta gihugu cyigenga ku isi. C'est ça. Niko Wasanga nta gihugu cyigenga ku isi. Ntambwira ko Ububiligi bwigenga kandi bugendera kuri za principe z'ubukungu zadixwe na Union Européenne wa G20. Yes, cyangwa Union Européenne. G7. Ntabwo wasanga Ububiligi butigenga. Wasanga nta gihugu na kimwe kigenga usanishije ubwigenge n'izo za influence. Umwumvise intambara z'Abashinwa ngo Abashinwa bari gutanga inguzanyo nyinshi muri Afurika bakagira ijambo ngo bari kubakuramo mu byerekeranye n'ubukungu. Ni ukuvuga ko Abanyaburayi nabo Ubushinwa bwabakoloniza kubera ko hano ibicuruzwa by'Ubushinwa bisigaye bihaza ari byinshi bikaza bihendutse. Ni ukuvuga ko Ubushinwa bwaba buri gukoloniza. No, ntabwo ari ibyo. Kugira ngo tubivugeho gatoya niba hari icyo babivugaho gisesenguye bwana Jean-Marie. Justement, merci muvandimwe Aloyizi. Nk'uko nigeze kubisobanura, neocolonialisme dushobora kuyirebera donc muri parametre ya ntuza ya independance, par exemple independance politique. Tuvuge nk'abategetsi b'u Rwanda, abategetsi b'u Burundi, abategetsi ba Congo, mu gihe babashyirirwaho i Paris, mu gihe babashyirirwaho Washington, icyo gihe ushobora kuvuga uti souveraineté politique yacu ifite ikibazo. Kubera ko nk'uko nabisobanuye hahandi muri za slide za PowerPoint, abaturage ubundi donc cya gihugu kigizwe na territoire, abaturage na système de gouvernance. Normalement abaturage barahungo muri icyo gihugu nibo bakwiye guterana bakavuga bati dore twebwe système politique itubereye ni ngiyi, dore abategetsi dushaka ko baduhagararira naba. Ariko iyo hagiyeho za ingerence, ni ukuvuga ngo igihugu cyo hanze cyangwa se un groupe runaka, multinationale runaka, sosiyete y'ubucuruzi ikomeye ikaza ikaba ariyo idikta amategeko mu gihugu, akaba ari ishyiraho amategeko mu gihugu, icyo gihe biba byapfuye. Icyo nicyo bita ingerence nyine iturutse hanze, étrangère. Ariko bihereye hehe? Bihereye kuri za nyungu nagaragaje z'ibyo bihugu, kuko ibihugu byose kimwe n'abantu ku isi bahora bashaka inyungu, yaba ari inyungu économique zijyanye n'amafaranga, yaba ari inyungu za influence politique, yaba ari inyungu za influence diplomatique. No kuvuga ngo tuvuganiraho gato. Yego. En fait nuko niba iyo ingerence ishoboka, ntabwo twayihuza n'ubwigenge igihugu kiba cyarabonye. No, ntaho bihuriye. Ingerence ibaho kubera, ndashaka kuvuga mu Rwanda ndetse abariho duhera, c'est ça. Ibaho kubera ibisahiranda, ibaho kubera abategetsi baruyoboye mu nyungu zabo, batanze icyuho ubwabo, noneho bakabashukisha indonke zabo bategetsi ku giti cyabo, bagatanga inyungu za rusange baziha abo bamatse ibihugu. Ntabwo rero twajya kubishyira ku bwigenge twahawe guhitamo abo. Ibyo bisahiranda tuba twarabishyize ku butegetsi twebwe ubwacu, dufite uburenganzira bwo kubivanaho. Wenda reka ntabwo twabishyira ku ikosa ry'abandi bantu bazana bagashuka ibyo bisahiranda cyangwa bakareba amayeri yo kubishyiraho muri ibyo bihugu byacu. Twebwe ubwacu dufite ubwigenge, souveraineté wavuze, butavogerwa bwo kuba ibyo bisahiranda igihe tubibonye twabivanaho ukoresheje uburyo ubwo ari bwo bwose amategeko atwemerera mu gihugu cyacu twe twishyiriyeho. Yego, wakomeza. Nagira ngo nkunganire nanjye aho ngaho. Justement ubundi nk'uko nabisobanuye, cya kindi twise independence cyangwa se ubwigenge bw'igihugu
nta hantu bihuriye n'ibyo ngibyo kuko ntabwo Amerika izaza ngo ikureho icyicaro cy'u Rwanda mu muryango w'abibumbye aho u Rwanda rugenda rugahura n'ibindi bihugu ngo rugende ruhicare cyangwa se rushyiremo umuntu w'umunyamerika, icyo gihe hazaba hicayemo umunyarwanda. Ntabwo Amerika ari izazana umunyamerika ngo ize imwicaze i Kigali imugire perezida ari umuzungu w'umunyamerika. Icyakora icyo bakora ni iki, muri bwa bwenge bwabo nyine, niyo mpamvu babyita neocolonialisme, ni uburyo bushyashya bwo kwigarurira ibihugu bya Afurika. Baca muri ba bandi abo ngabo wari umaze gusobanura, noneho bakabakoresha mu nyungu zabo. Twebwe rero ni inshingano zacu nk'abenegihugu byo kubona ko ibyo ngibyo bitadukwiye, noneho tukavuga tuti oye, ibi ntabwo bidukwiye, twebwe bari abategetsi si twe twabashyizeho, reka tubakureho twishyirireho abacu bategetsi. Iriya sisitemu politike ntabwo ari twe twayishyizeho, si twe twayitoye, reka tuyikureho twishyirireho sisitemu yacu. Ariko ku bijyanye n'imibanire y'ibihugu, bijyanye na za influence z'ibihugu, izo zo zizahoraho. Baca umugani niba ari mu Kinyarwanda mu Kirundi ngo akaruta kandi kagira gute, karakamira. Niko bimeze. Donc nuko c'est la loi de la jungle, c'est la loi de la jungle, niko isi iteye, c'est la loi de la nature, habaho ibintu bya competition kandi ibyo cy'u Rwanda rwonyine bireba. U Rwanda rwonyine ugiye kureba Ububirigi wasanga nabwo hari akaruta kandi kabumiye. Rero ntabwo twavuga ngo u Rwanda ngo ntabwo twabonye independence kubera ibyo ngibyo, kubera ko hari za influence z'amahanga runaka, kubera ko ngo twinjirirwa mu rwego rw'ubukungu. Ibyo ntaho bihuriye n'ubwigenge. Dusoza rero Bwana Jean Marie Minani, ndagira mu mwanzuro aba ari we muha, kubera ko waduhaye ibitekerezo byiza na expose nziza, ugira icyo ubwira ari abari ku butegetsi ubu ngubu, ari abaharanira kubujyaho. Twabonye ku mbuga nkoranyambaga ibitekerezo byabo, twasanze ko hari abafite igisobanuro cy'ubwigenge nabwo gipfuye. Hari abavuga ngo abahutu ngo ubwigenge ni ubwacu, abandi ngo twebwe ntabwo ubwigenge bw'u Rwanda butureba. Abo bantu bari ku butegetsi n'abaharanira kubujyaho, wabaha izihe nama Bwana Jean Marie Minani kugira ngo tuve kuri iyi ngingo? Murakoze cyane Bwana Aloys, mu kwanzura nyine kuri iki kiganiro cyiza cyane, nagira ngo mvuge ko ntange message isobanutse rwose kandi yumvikana. Ubwigenge bw'u Rwanda, u Rwanda rwabonye ubwigenge, u Rwanda ruyoborwa n'Abanyarwanda, u Rwanda ni teritwari iri defini, ifite abaturage barwo, ifite na système de gouvernance yishyiriweho n'abo baturage. Icyo ni kimwe rwose. U Rwanda ntabwo ruyoborwa n'Abadage, u Rwanda ntabwo ruyoborwa n'Abafaransa cyangwa se n'Abanyamerika, ruyoborwa n'abenegihugu. Izo critères uko ari eshatu zituma zigira u Rwanda igihugu kiri independent. Donc ibyo kuvuga rero ngo ababuharaniye ngo bamwe ntibari bahari, ngo igisobanuro cy'ubwigenge ntabwo tucyemera, ibyo rwose ndashaka kuvuga ko ari ibintu bakwiye kwikura mu mitwe, kubera ko ntabwo bashobora kubihindura. Nkongera nkabaza abategetsi bo mu Rwanda ngo niba batemera ubwigenge, banyumve neza icyo gisubizo bazakidusubiza. Niba batemera ubwigenge, bazadusobanurire umutegetsi uyobora u Rwanda niba atari umunyarwanda. Icyo ni kimwe, kuko u Rwanda nk'igihugu cyigenga ni igihugu gikwiye kuba kiyoborwa n'umunyarwanda n'umwenegihugu. Niba u Rwanda rutigenga, rutarabonye ubwigenge, bazatubwire constitution iyobora u Rwanda. Niba u Rwanda rutigenga, bazatubwire igihugu gihagarariye u Rwanda kiruvugira muri Loni, kubera ko mbere y'ubwigenge u Rwanda rwavugirwaga n'igihugu cy'Ububirigi. Ububirigi nibwo rwabazwaga ibibazo by'u Rwanda, rukagenda rukadefanda, kuko u Rwanda rwari rwarahawe indagizo ho igihugu cy'Ububirigi. Icyo ngicyo gisobanuke neza, bazakidusobanure niba batabyemera, niba badashaka kwizihiza uwo munsi w'ubwigenge. Hanyuma rero nkajya no ku banyarwanda bamwe bavuga ngo ubwigenge ni ubwabo, ngo ni ubw'abahutu, ngo kuko ari ba Kayibanda babuharaniye na bambonye umutwe bari aho ngaho. Ngenda akeka ari ukwibeshya, kuko n'abo muri Ronari barabuharaniraga, uretse ko metodoloji bakoreshaga
yo gushaka ubwigenge niyo bakayibanda bakoreshaga wenda zari zitandukanyeho gatoya, ariko bose muri biriya bihe by'impundura y'ubwigenge n'abari ku ngoma ya cyami nabo bashakaga ubwigenge. Icyo cyumvikane rwose, nabo bashakaga ubwigenge. Me ibintu bituruna aranveri niko navuga, habaho na revolution yo kugira ngo abantu bipakurure ingoma yari iriho ya cyami, barayihindura bazana ikintu cyitwa repubulika, ari nacyo u Rwanda uyu munsi wa none rugenderaho. Donc u Rwanda rugendera kuri système républicaine yaje muri iriya myaka ya za 1962. Ntabwo rero kuvuga ko u Rwanda rutigenga cyangwa se utakizihiza umunsi warwo w'ubwigenge kubera ko ngo wazanywe ntabwo nge nemera ko ari Parme Hutu yazanye ubwo bwigenge. Ubwo bwigenge u Rwanda rwarabuhawe, ubwo bwigenge abari bari mu gihugu barabuharaniye uko bari bashoboye. Byesuri n'Ababiligi nabo barabyumva kubera ko iyo muyaga y'igihe cy'ubwigenge ntabwo yari kubasiga ngo bakomeze bakolonize u Rwanda n'ibindi bihugu byose barimo bagenda batanga ubwigenge, ibihugu bya Afurika biva muri kiriya cyiciro cy'ubwigenge. Ariko nanone ku rundi ruhande nkavuga nti ya souverinete nigize gusobanura nayo nerekana uburyo ki souverinete itandukanye gatoya na independance, cyane cyane souverinete ireba ibibazo interne, nuba ireba les lois applicables mu gihugu sur le territoire national. Iyo souverinete yacu niyo bamwe banabona ko wenda tudafite ubwigenge kuko souverinete yacu iri bafu. Baravuga bati abategetsi bacu bashyirirwaho i Paris, bashyirirwaho i Washington. Nibyo birashoboka ko bya bihugu bishobora kuza bikinjira muri bategetsi bacu bikaba ari byo bitwempoza abategetsi bayobora u Rwanda. Ibyo rero ntabwo wabyitiranye nuko igihugu kidafite independence. Donc iyo ni souverinete yacu iri bafuwe, ya mategeko yacu ya système de gouvernance biri bafuwe, ariko ntabwo wabigereranya n'ubwigenge ngo uvuge ngo u Rwanda ntabwo rwigenga. Donc rero message yanjye cyane cyane ku bantu bo mu bwoko bw'abahutu, ntabwo bakwiye kumva ko ubwigenge aribo babuharaniye, ko ari ubwabo ari umunsi wabo bonyine. Ni ukwibeshya cyane. Iyo bibi byo mu 1973 ntabwo baba baratesheje umunsi w'ubwigenge agaciro, ari naho ndetse wenda nanahera mvuga ko na FPR yavuze ati ariko n'ubundi ahubwo nanababwira yuko abatutsi ba runari nabo bari bashyigikiye umwami aribo bashatse independence cyane kubarusha. Bien sûr barayishatse bashaka yuko inabaho mbere. Ubwo rero barayishatse ko aribo bonyine bayiharaniye. Tout à fait barayiharaniye, vraiment barayiharaniye. Mais bituruna aranveri hazamo n'ikintu cya revolution bagenda batayibeneficier, ariko uko yari kuboneka muri 1962 ku itariki bifuzaga, uko byagenze uko ariko kose u Rwanda rwabonye ubwigenge. Donc rurendepanda, nta kindi gihugu kirukoloniza, ubwigenge buraharanirwa, ahubwo mureke tububumbatire, ahubwo noneho dushaka ikindi kintu cyatuma souveraineté interne yacu y'Abanyarwanda tujya hamwe tugashakishiriza hamwe ukuntu nyine izo za neocolonialisme zitabona umwanya wo kwinjira mu butegetsi bwacu bw'u Rwanda nk'Abanyarwanda. Nge numva ariyo message narangirizaho, mbwira abantu bose ko ubwigenge ari ubwabo bubareba kandi bose bareshya imbere y'amategeko n'imbere y'ubwigenge bw'igihugu cyacu. Murakoze. Urakoze. Niwe dushimiye Bwana Jean Marie Minani ku bw'ibyo bitekerezo, ku bisobanuro by'ubwigenge waduhaye ku buryo bwimbitse, ariko bitari ibitekerezo byawe individuelle, ni ibitekerezo universel ku bwigenge. Nkaba nshimira abantu bose bagiye baduha ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga. Hari bidahuye neza n'ingingo cyangwa bihuye n'ingingo twavuganaga y'ubwigenge ariko bitari mu murongo nyawe neza. Gusa navuga nk'ibitekerezo bibiri, nk'icya François Xavier wavuga ati hari ibikwiriye kugororwa mu byo mutuganiriza. Ku bwa Habyara independance yarigishwaga mu mashuri n'abayigizemo uruhare. Le 5 juillet discours za perezida zawusubiragaho. Ikosa ryari ukwimura itariki. Rofeti yo kwimura itariki n'ubwabyo ni ikosa, kuko twese twari muri kiriya gihugu, nari muri kiriya gihugu twakoraga animation ku itariki ya 5 za Nyakanga, itariki ya mbere yimurirwa ku itariki ya 5. Ntabwo ari byo munsi, ahubwo iyo ya 5 ku kitimurirwa ku itariki ya mbere. Sinzi ko byashobora no guhuzwa
kuko ubwigenge nk'uko wabisobanuye igisobanuro cyawo ni ikintu kidafite aho gihuriye n'ihinduka ry'ubutegetsi mu gihugu. Kubihuza njye numva ari uguhemukira, ari no gupfobya ubwigenge. ni no gupfobya igihugu ubwacyo, ni ugupfobya igihugu, la nation, cet état. Donc iyo eta ubipfobeje ubigize zero. Gatanu 5 juillet yari ifite igisobanuro kubafasha ubutegetsi. Ntabwo ari abanyarwanda bose bashobora kutayumvamo, hari abanyarwanda benshi bashobora kutiyumva muri iyo tariki, ariko tariki ya mbere Nyakanga u Rwanda rwaboneyeho ubwigenge bw'igihugu ntabwo wagereranya n'ibikorwa by'abanyarwanda, igiciro cy'abanyarwanda runaka cyafashe ubutegetsi. Ntabwo kubisanisha ayo matariki biba ari ugupfobya igihugu, ni ugupfobya igihugu. Xavier rero urumva ko dukurikije ibisobanuro by'ubwigenge, ibyo bintu kwimura itariki ubwabyo ni ikintu cyo gupfobya ubwigenge. Hari undi umubyeyi, icyo gitekerezo ngiye kuvugaho cya nyuma, umubyeyi wavuga ati muragereranya influence du G20 ku Bubiligi avec ce qui se passe en Afrique, c'est surréaliste. Ahangaha madamu umubyeyi cyangwa se ushobora kuba ari na monsieur umubyeyi, ndagira nkubwire ko ntabwo twabigereranije mu rwego rw'intera zingana. Ntabwo icyo twavuze aho nsobanuye neza. Twashaka kwerekana yuko ibihugu bigira za influence, wabishaka utabishaka, wenda byo mu kigero mu ntera zitangana, ariko nta gihugu gishobora kuvuga ko gifite ubwigenge mu buyobozi bwacyo mu byerekeranye n'ubukungu. Duhora tubyumva mu makuru, twumva amakuru buri munsi bavuga bati ntuza organization runaka yafatiye igihano cyo mu rwego tuvuge Union Européenne. Igihugu kitubahirije amabwiriza yo mu byerekeranye n'ubukungu nk'uko babyumvikanyeho, hari igihe ifatira ibihano ibihugu. Twumvise Ubugereki mu minsi ishize mu byerekeranye n'inguzanyo n'ibiki. Ahangaha twagira ngo twerekane ko buri gihugu kiba gifite urusobekerane rw'inyungu n'ibindi bihugu bikirushije ingufu, cyangwa se indi miryango ikirushije ingufu, bigatuma rero mu byerekeranye n'iby'ubukungu rimwe na rimwe bagomba gutegereza ibyemezo biturutse ahandi. Ariko ibyo ntabwo twavuze ngo G20 ngo influence ifite ku Bubiligi ngo ingana, ngo influence ingana ngo niyo wenda niba Ubufaransa bufite kuri Afurika. Oya, ntabwo aricyo twavuze, ariko ni juste nongeye nubwo twari twasezeye akantu nayo nakongera. Donc ubwigenge nabisobanuye ni facteur externe. Ibihugu birigenga byahawe ubwigenge independance, ariko icyitwa souveraineté c'est là où réside le problème. Souveraineté yacu ntituyikoresha, souveraineté yacu yo kwishyiraho abategetsi, souveraineté yacu yo kwigirira ekonomi yacu twiyigiye twebwe ubwacu, souveraineté ijyanye na système éducatif yacu. Donc iyo souveraineté ari nayo ireba cyane cyane ibibazo interne, niyo babandi bampatse ibihugu, nibo neocolonialisme yinjirira. Ariko mu bihugu byose bifite independence mu gihugu niho abo bantu bo hanze binjiriramo, ariko dufite ubushobozi dukurikije independence twahawe, dufite ubushobozi bwo kubasohora hanze. Dufite ubushobozi mu gihugu tukabavana ku butegetsi. Kuko u Rwanda rurigenga. Ubu se u Rwanda rwaba rugengwa n'ikihe gihugu uramutse uvuze ko u Rwanda rutigenga? Ni Amerika se, ni Ubwongereza se, ni Ubufaransa, ni buri cyose se muri ibyo bihugu? Ntabwo bishoboka. Donc independence théoriquement no mu buryo pratique externe mu buryo bw'ibihugu irahari, ariko souveraineté
c'est là où réside le problème. Iyo souveraineté niyo tugomba guharanira kugira ngo tubashe kugira biriya bya self governance navuze byo kwiyobora koko muri domaine zose. Donc aho rero yo kubihuza n'ubwigenge, ubwigenge bwo turabufite, ibihugu byabonye ubwigenge, nta nubwo bizongera kubuharanira. Bizabuharanira se ko abo bategetsi ari abanyafurika, abo bategetsi ari abanyarwanda, bizaba bisaba ubwigenge bande? Icyicaro muri ONU baragifite, ntibagikoresha, ahubwo amategeko nibo bakwiye kuyishyiriraho, ingabo z'igihugu nibo bazishyiriraho, ntibakoresha ubwo burenganzira. Abazungu bibabeshyera, abazungu bashaka intere zabo, namwe nimushaka izanyu. Voilà, njye numva ariyo message vraiment cyane. Reka dusoreze hano, ndagira ngo dushame ku mazi twumva ka karimbo twumvaga mu kanya ka Kizito Mihigo, juste iminota 3 kugira ngo tuganire ku yindi ngingo ikurikira.